Yohana igice cya 3, umurongo wa 23, aravuga ngo: "Ariko Yohana we yabatirizaga muri Ayinoni bugufi bw'Isalimu, kuko aho hari amazi menshi, abantu bakaza kubatizwa." Ayinoni ni kimwe mu cyambu kigize Yorodani. Iki cyambu nicyo Yohana yabatirizagamo, ni nacyo Yesu yabatirijwemo. Iki cyambu nicyo Eliya na Elisa bambutse igihe Elisa yari aherekeje Eliya ajanywe mu ijuru. Iki cyambu kandi Ayinoni nicyo Elisa yambutse agarutse avuye guherekeza sebuja we Eliya. Ibyahishuwe igice cya 11, umurongo wa 3, havugwa abahamya babiri, Eliya na Enoki, bajanywe mu ijuru batanyuze mu nzira y'urupfu. Abami ba Kabiri ibice ni 2, umurongo wa 11. Ibimenyetso byabo ni nk'ibya Mose yakoze muri Egiputa. Kuva ibice 7, umurongo wa 20. Mose intumwa y'amategeko na Eliya intumwa y'abahanuzi. Matayo ibice 17, umurongo wa 1 kugeza ku murongo wa 5. Abami ba Mbere ibice 18, turahasanga inkuru ya Eliya na Ahabu. Ahabu wari ufite abahanuzi b'ibinyoma 450, Eliya ari we wenyine umuhanuzi w'ukuri cyangwa se umuhanuzi w'Imana. Ahabu umugore we w'umunyamahanga yari yarashatse Ezeberi, aramubwira ati: "Nakunze Imana yanyu y'Abisiraheli, ariko Imana yanyu izitinda gusubiza kandi isubiza igihe ishakiye. Ariko iwacu i Sidoni hari Imana izisubiza vuba, kandi uko uyisabye niko igusubiza." Ahabu agenda i Sidoni agura, nibwo yaguze iyi mana y'ikigwamana yitwa Bali. Byarangaga umusozi Karumeli. Karumeli yari irimo amatayo 100 ya Eliya, kandi Karumeli wari umusozi w'itumanaho. Karumeli kandi wari umusozi wa pura y'intambara. Karumeli kandi bwari ububiko bw'intwaro zose za Isiraheli. Karumeli kandi niho habaga isambu yo gushinguramo cyangwa se irimbi ry'intwari ryitwaga Makipeli. Kuki Enoke yagiye mu ijuru adapfuye? Ni ukubera yashimishije Imana, cyangwa se yagendanye n'Imana, cyangwa se yanejeje Imana imyaka 300. Icya mbere, yakiranukiraga Imana. Abaheburayo ibice 11, umurongo waho wa 5, cyangwa se Itangiriro ibice 5, umurongo wa 21. Icya kabiri, yumviraga Imana. Kuva ibice 15, umurongo wa 26. Icya gatatu, yagiraga ubuhamya bwiza ku Mana. Enoki amaze imyaka 65 avutse nibwo yabyaye Mituseri. Imyaka yose Enoki yamaze ni imyaka 365. Enoki yaherekeje Imana, Imana iraseka. Imana isanga Enoki yarenze imbibi kera. Enoki yinjiye mu ijuru, Imana ibona itakimugaruye. Ibyumweru 70 Daniyeli yeretswe, icyumweru cya nyuma kingana n'imyaka 7, nibwo aba bahamya babiri Eliya na Enoki bazagaruka mu isi. Bazagaruka kwigisha no guhanura no gupfa. Icyambu Ayinoni nicyo bazambukiraho bagarutse mu isi. Bazigisha Abisiraheli iminsi 1260 ingana n'amezi 42. Icyo gihe itorero rizaba ryazamutse. Imyaka 3 n'igice izaba ari gupimwa imirimo y'ikanisa, n'indi 3 n'igice kwambikwa amakamba.